kuba benshi. Ubu nta mpamvu yo kugira ubwoba. Uyu mwana Cyane. yarahuritse. Kanyana yarabimbwiye. Imana iguhe umugisha. Kanyana yarabimbwiye, arambwira ngo uri inshuti, warakoze kwakira Kanyana ukamubera umwana mwiza. Kandi nawe pe yarambwiye ati: "Ma, nkunda Iribagiza, ndamukunda 100%, nta kintu n'iki na kimwe kibi cyamubaho." Kanyana yambaye hafi cyane. Nanjye rero ndahari ku bwawe, ntacyo uzaba mari. Mama Kanya, ntuhangayike uvuga ngo Cyusa ngo kuki ataje, kuki atagize gute. Iribagiza araza kunjyanayo. Aho Cyusa ari Urumva ntiwumva. rero Ariko ko Cyusa nawe araza buriya, ntabwo yakora. Imana ishimwe, naze tubakorere ubukwe. Ni ukuri. Iribagiza naze tubakorere ubukwe rwose, kandi ntiwongere kwiheba, dore ko wihebye cyane, ariko Ntongere ubundi kurira. Iribagiza, ndagusabye, amarira yumva yahanagure rwose, yahanagure. Imana yakurinze ruriya rugo, yarakoze, irakomeza ikurinde. Ubu nta mpamvu. Inkoni za nyirantambara, incyuro za murumuna we, wumva byararangiye. Ibintu byose burya bigira iherezo. Mwana yanjye, muri kuriza umukobwa wanjye noneho. Nturirije.